Alo, Tony. Uri muri competition nawe? Oya, wowe icyo ukora mani? Wowe uratuza, uratuza. Gusa ukaba hafi y'umukunzi wawe ukamwereka ko ukamwereka ko wowe umukunda, nawe nyine akazifata. Ndakuzi. Ibi uzabeshya abatakuzi. Nugera kuri njye uca bugufi. Andi makuru arasigaye inyuma yo. Uzaba bari ahandi uzagerageza no kuyobora. Sekibi, sekibi we. Ndabashimira cyane kuba mwitabiriye. Ndabahamagarira. Gusa banje no kubisegura. Ese Beti ko namubona? Ariko buriya wasanga hari impamvu yatumye ataboneka, nayo turaza kuyimenya. Unyihanganire, hari icyo nenda kubabwira. Po, nabateranije hano kugira ngo mumbarize Aline ikintu yaba yaramera umwana, kubera yuko uyu mwana mureba ararwaye cyane, amaze iminsi nk'ibiri atonka. Mukoraho nkumva ari guhinda umuriro. Umwana aba ari kuruka buri kanya yituma cyane pe. Nkibaza uyu mwana byagenze gute, uyu mwana ni ibiki bamuhaye njye byaranshonze. Ndashaka kumenya ikintu Aline yaba yaramera uyu mwana, ikintu yaba amuhora kugira ngo abe yamuroga. Ngende mo ndakeka pe, kuko ibi bintu ntabwo byumvikana. Sinavuga kongwe cyangwa se undi muntu, kuko nzi neza ko Aline ari we wakora ibi ngibi. Kubera yuko Aline mwira minsi yashize yamfatiraga umwana akamucikana akamujyana, nkagira ubwoba ko aramuroga. Aline akenshi na kenshi akunze kuvuga ko umwana wanjye azamukorera ikintu kizatuma amubura. Nshaka ko mwamumbariza ikintu yaba yarameranye umwana. Ese yaba yaramuhoye iki kugira ngo abe ameze gutya? Wamfasha rwose ukamumbariza. Ariko se ubu koko urarebye ubona njye mfite ubugome bwa kica umwana? Wikiriza buretse kuri raporo abanze akumbareze, noneho umbwire icyabiguteye kubikora. Ariko Paul, uyu ni umwana wanjye. Ntabwo numva ukuntu mukuru wanjye tuvukana mu nda imwe ashaka kunshinja ko naroga umwana. Ese ndabizi neza ko kuroga iyo umuntu aroze nta cyiza aba ashakira uwaroze, aba ashaka kumwica no kumukura mu buzima. Ubu koko njye warinde mfite ubugome bwa kica umwana? Umwana wiga n'umuziranenge. Ubu uyu mwana naba ndi kumuhora, umwana ntaranuka, umwana ntarankubita, nta kintu kibi arankura. Ubwo se ndamutse mfite ubugome ntago nakicara nyina, nahora iki uyu mwana? Ariko se ubona njye Umwana ni ndibaza, umumarayika. ndibaza ubona urwo rwango mwadukanye nk'abantu b'abavandimwe bigeze aho mushinjanya uburozi, urwo rwango ni bwoko kiri buturuka ku kiruvahi. Siva basubi uri kuba urwango hagati yanjye nawe, hari icyo mutwara icyo mubangamiyeho? Vuvu None se ntaramutuka vava, vava dupfiki. uwo mwana ubwirwa n'iki ko arwaye amarozi? Uwo mwana ubwirwa n'iki ko ari Aline wamurozi? Reka nkubwire po, nkusubize ikibazo mbajije. Impamvu nkeka ko ari amarozi, Aline yavuze amagambo mabi menshi cyane yerekeye ku burozi. Uri kubyumva neza? Sura ko nungu ari kurira, ntabwo ari kurizwa n'inzara. Uri kumva? Sinzi ikintu kiri kumuriza, n'ibiri kumurya. Uri kubyumva? Aline uyu nguyu ubona ni umugome, ntiyatinya kubikora. None se hari ibimenyetso ufite bigaragaza neza yuko ari Aline wamuroze? Jahehe. Yego nyine nta bimenyetso mfite, ariko uyu mwana wanjye aba umwanzi kuri Reka Aline. nkubwire vava, iyo ibintu byamaze kugera aho abantu batangira gushinjanya uburozi, byamaze gufata indi ntera. Kugeza ubu kano kanya
nta kimenyetso na kimwe ufite wajyana mu bantu ku buryo ugaragaza uti dore fact bigaragaza ko ari nari wa murose uyu munsi ntabihari sibyo ngiye ikintu uyu mwana arwaye ndagikeka uyu mwana arwaye indwara turuka ku mwanda koko vava ibi ntaho uyu mwana ntago babikora ibiki muha hasuku ibi ibiki muha Vavu bwagira umwanda gufura bari ikibazo ni gute umwana atarwara njye ashaka ibimenyetso nubibona bifatika bigaragaza ko uwo mwana yarozwe narinde uzabizane ubundi tumuha Okay naribe nange ndaje mbihagurukire ndaje mbigeme ikimenyetso nzakigaragaza nidusanga umbeshyera nawe tafite ibibazo aho namurogo so to yamaze kwitakariza ikizere pe Dore kare by'umuryango wanjye ukeneye. Manangiye kuko wamfashije nka abasha kumvisha doko amafaranga atari yo yubaka. Amafaranga atari urukundo. Manamaye imbaraga zo kumwumvisha ko icyo ngamije ari urukundo atari ukureba ngo ni umukene nta amafaranga afite nk'uko barimo kumuca intege koko. Man, mfasha rwose nereke de uko ngiye cyo nyine yari urukundo. Ko nyine kubaka umuryango wanjye. Nibyo bamuca intege ni iki akabyirengagiza. Mana mu ijuru ko kunda bigirana. Ko deo nsa nk'ugiye kumubura. Bitewe n'umuryango wanjye. Ngomba kumwumvisha ko icyambere ari urukundo icyambere atari amafaranga kuba ari umukene n'iki njye atari byo nitayeho ngomba kumwumvisha ko ibi nari ibishako ari ku rukundo ko rujyaho rushaka ntabwo ngiye ntabwo ndimo gushaka ibintu nta n'amafaranga ngamije kuri deo Mana ndakwinginze ufashe kuko nkunda Deo. Nanjye koko. Ngomba kumwumvisha. Ngomba kumwumvisha pe. Kongwe. Ndakumva. Ngiye cyakukubaza. Ko nabonye Tony ari mu modoka. Yabageze angahe? Iwan nabonye umuntu meze nakunda muzi ndamuzi rwose nacyagi kwa feki si byo se tiro uri mu buriri nturicura urimo kuri uduhagaze nje kukubaza Tony yaciye aha ko namubonye mu modoka ikibazo mfite aka kanya uri mu buriri uri kurota urukuryo urota urota Tony Ushaka ufite umuntu uri mu nzozi? Urana narota magazi njye oya. Narota magazi. Maganye nayo kongo. Njye nsubiza yego cyangwa hoya. Yageze muri urugo, yaje kubasuhuza. Tiro, yaje kubareba. Isuzi mpamvu ndimo ndakubaza ngo urimo kurota. Ntabwo mbizi. Tony ni umuntu utagera i Kigali. Ngareke kugera mu rugo rwiwe. Ibyo bintu wari ubizi? Baretse gato. Tony ntiyigeze agera ahangaha. Ibintu bitumye. Nta nubwo muheruka kuva igihe uzingo yaragiye. Ntarigera yongera kugaruka i Kigali. Ubwo rero ibintu wabonye, ubwo ushaka kuba wabirose uri mu nzozi, ukaza kumbwira yuko wamubonye. Oya n'inzozi zijya zibeshya kandi hari nubwo akenshi twibwira ko ibyo turose ari ibyo tubonye. None se reka urashaka ngubwire ati namubonye aha naha ngubwe Kigali ndake kurayise. Mugano namubonye? Makubwire. Ntabwo ari necessary. We bifate. Nuko mbikubwiye. Ahubwo bitumye nibaza akantu. Bitumye nibaza. Ni gute Tony mubona muri Kigali? Nakubaza ngo yageze angana ukambwira ngo ntiyahageze. Umva nta kantu karimo. Ahubwo nta kantu ubura mu mutwe.
umbwije uko ngurusha kunsuzugura urasha kunsuzugura oya ntabwo ari uko gusuzugura oya urasha kunsuzugura ariko ubundi abosha wuri serie cyangwa na kuri serie nakoze n'ikintu navuze nicyo kimwubaye none se buretse katoya ibintu akakanye uri kuvuga ntabwo ibi ntabwo ari mbikubwiye none se reka nkubaze tiro nubwo ame mbikubwiye ngo tumbwira ngo Tony ngo wamubonye Tony yaba yaje Kigali kugira ngaha nitike yangahe cyane urugendo rungana gute kugiye Tony ataza muri urugo kongwe ubwo wumva ibyo uvuga bifatika kongwe Tony ndamuse umugore we ni shuti yange urumva ahubwo uvuga nti sinzi umutwe wawe ni urimo gutekereza neza njye uje urandingije urandi umwana muto ndo gukina nawe uzondiwe erega kenshi ibintu bimwe na bimwe twibwira ntabwo ari byo tubona sibyo kandi akenshi ibintu tuvuga akenshi biba biri ku hari ubwo tuba twabitekerejeho cyangwa se wenda twabibonye mu nzozi noneho tukaza kubitobora tukabiretse gatoya buretse gato ahubwo umuntu nkawe nizeraga nabonagwa uri very serious akakanya uhise uhinduka gute ubaye umuntu umeze uko usaze gute Na wari ne yaraguhinduye se. Nawe arimo gukora. Ni kuri kw'Imana ntatu ni wigize njyana. Ntabwo bisanzwe. Kugira ngo nabyemerura bizi ko boss wanjye. Ibi bintu bire. Nigize namamagara byibuze nga nambwe. Kandi urabizi ni nge muntu yahamagara. Ngiye kwicara ntekereze. Bakunzi ba filime nyarwanda tukuzene filime nshyashya isohotse akakanya yitwa Dufite Imana Dufite Imana Mugore neza aragiye hanze njya kwiga ariko nza gutera umukobwa inda mbyara bwiza none nguyu yego rwose mugo mwiza ndagukunda nzamurera kutambwiye kufite nundi Zenan ndakuje mu cyumba Iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV rikansubiremo yitwa Big Family TV nyarukira y'ubwa mbere mu kwireba kuko akanya tuvugana yahageze Iri bako ahubwo se wowe uribona ubu ubona wananyigereza eh ariko ubundi bwi uri ugira umutima cyangwa niki bumbano baguteretseho eh nibe nange ni umutima kowe ntabwo ngira niba barabusize kwa muganga nawe uri mu kimoteri ugende ushaka gutora ubukoreshe kuko mbona ukoresha igice cyo hasi gusa dufite imana dufite imana